Umuryango wa Mutesi, umuryango wa Mutesi wihangane koko, niba yaciyeho, Imana imwakire, niyo izaba yamuteganyirije. Ye baba, mwana data, ibi ntibishoboka, nanjye birandenze. Mbese ko yaba yarapfuye, intambara iri kurwana iri nyuma y'uko hapfuye abasirikare benshi. Ubu Sergeant Major Robert akomeje kuvuga yuko n'uwo bita Mutesi Cobra yaba amaze kumara ibiryo rw'iby'umwihariko. Ese iyi nkuru yo turayifata dute? Reka ducukumbure, wibutse ko abantu like and subscribe. Hanyuma ibi Mutesi byari Ariko se Imana nayo yaravuye? Mutesi yaguye muri Kongo, yaguye mu Rwanda? Yaguye muri Kongo. Ni umusirikare. Baravuze ngo abantu bajya kubunahuna mu gihugu bitari ibyabo. Mbese ubu koko mfate uruyuki ruvuye inyuma y'umuzinga njye kurwunamira nanarubabarira? Ababaje umugabo, uyu mugabo arimo barashutse, bari muzi ko hari umuriro ukaze ku mugore wanjye akaba apfuye mu mutima kweri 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 26. Hanyuma mujye mumenya ikintu cyitwa Photoshop. Abona umuntu ahagaze mu boda cyangwa kuri cya kibumbano cyo muri Uvira, ngo niho bamutera, bakamutera neza ngo wahafashe, kumbe yarapfuye. You don't know. Narizi abo bantu babiri bombi, murebe mu maso yanjye, kwisha maneno kufa kufa. Sinishimiye urupfu rwabo ko ari babiri, ngo ibikundanye birajyana, bararanye amajoro none. Yes, baramushutse. Abana barimo bavuga ngo yacuruzaga miti kera Nyabugogo, azamuka buhoro buhoro, ngo yakunda kuvuga amagambo ayo, bavuga ngo umuntu bamukoresha ikintu cya gikuru, none dore yatangiye kubona agafaranga nawe. Ariko abantu bene bariya bazamutse vuba bapfa vuba. Nureba Zarimbogo, ni Zarimbogo, ni Isani, dore imbogo akaba aragiye, dore uko. Goodbye. Goodbye. Abantu nk'abo bagira gutya pipi pipi pipi, baba bumvise ngo iki kigiye gupfa, iki kigiye gupfa, bakavuga Robert agiye gupfa, bakavuga Ben ngo ugiye gupfa, bakabona barimo barapfa, twe turacyakuvuma. So none Mutesi nawe ngo arapfuye koko. Amazima Mutesi yaba mbabaje. Tekereza Mutesi gupfa agasigara Gasuku. Gasuku njyewe nta nubwo muzi. Muzamumenye mwirinde. Nta nubwo muzi. Ni icyago cyagwirirwa n'u Rwanda, bavuye muri Amerika bazanye abajugunya aho ngaho mu Rwanda, ngo byazanzanirwa ko nandikaga n'abandi bajyama bagiye barakidipotinga, bakidipotinze bakijugunya bavuga ngo muri Amerika ntabwo habamo imyanda. Niba ari umugisha bari wari wamuzeho umucuka kugira ngo umugweho, ugasanga umugisha uguye mu mabyi, bafata amabyi basubiza mu Rwanda. None arimo aratarukira abantu, atuka abakobwa beza, arabasiga umwanda umwuzuye. So nawe aranga, ntuzamumenye, ntuzamumenye, ntuzamumenye. Simuzi kabisa. Sijya mba mvuga ngo chéri wa RIB, chéri w'icyama ni uwo nguwo w'umuchéri wa RIB. We niba ushaka kureba ifoto ye ndakikwereka, gifite ni asa ubu ndayikwerekeye, kikamushakira ngo urebe mwereke byose ni bimwe, ni nko kubona umuhanda uganiwe no Ariko uramenye ntugatukane. Aya si umutwe. Arasa n'Imana na Hari abantu basa n'uru uje kwa nawe nawe muri Imana isa n'agasina. Ubu se Robert Tumwizere?